Byiza kuri mwese mukurikiye BTN TV uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Perezida Paul Kagame yafunguye uruganda rw'ikigo Hajia Prefabricated Construction Rwanda Company Limited rukorera sima mu Rwanda, aho rwitezeho kuzajya harushyira ku isoko toni miliyoni ya sima izwi ku izina rya Chita Sima. Bamwe mu rubyiruko rwo mu murenge wa Rukomo mu karere ka Nyagatare baravuga ku buryo bakoresha bahamagara abakiriya ari imwe mu byabafashije kwiteza imbere. Naho mu karere ka Gasabo mu murenge wa Remera umugore w'imyaka 32 y'amavuko yamweye inzoga yitwa Coffee Genie ahita ahasiga ubuzima. Katoye kaze makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Marie Parnenguru ndetse na Yves Iradukunda ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma. Makuru yacu yo ku buryo burambuye, reka tuyahere kuri inkuru aho ubuyobozi bwa Entreprise urwibutso bwazanye imashini bituraga amagi ku giciro gito ndetse n'inzu yorererwamo imishwi ikarinda ikura idahungabanyijwe. Reka byinshi kuri inkuru tubaze mugenzi wacu Ndahiro Valence Papi. Iri murikagurisha mpuzamahanga rije ku nshuro ryo ya 2026 ryitabiriwe n'abaturutse imihanda yose, aho ririmo kubera ku kibuga cy'urugaga rwo bikora PSF igikondo akaba ari mu karere ka Kicukiro. Byaba biteye isoni n'agahinda ugeze muri iri murikagurisha ugataha utageze kuri standi ya Entreprise urwibutso kuri Nyirangarama bitewe n'udushya dutandukanye tuhagaragara. Kuri inshuro bazanye imashini ituraga amagi ndetse n'inzu yororerwamo imishwi y'inkoko ikarinda ikura idasagariwe n'ibisiga cyangwa se uduca nk'uko bisobanurwa n'umwe mu bagize uruhare mu gukora iyi mashini. Izina nitwa Nsengiyumva Jean de la Croix, akaba ari njye wakoze iyi mashini mubona hano ituraga amagi, irarira amagi 160. Mu gihe cy'iminsi 21 tuba tubonye inkoko zihwanye n'amagi twashyizemo abangurije. Iki kiraro muri kubona ahantu gifite ibiri 10 byonyine nagiterura mukabireba. Dore ni ikiraro gifite ibiri 10 ugitwara hariho hose ugiye. Ni ikiraro ngendanwa ku bantu b'abapangayi cyangwa se ufite inzu ufite ubutaka bukeya, ibi biraro turabikora ku buryo ushobora kugitwara ahariho hose. Abaturage bavuga ko ari iby'agaciro gakomeye cyane ngo bitewe n'uko ngo mu busanzwe kugira ngo rubanda rugufi rubashe kwigondera iyi mashini ngo yabonaga n'umugabo igasiba undi. Ahubwo ni uko naje ntabyiteguye nari kuyitahana. Nzagaruka. Itoraga imishwi 150. Njye nayibonyeho urebye ubwayo uko ikoze yorohewe buri munyarwanda kuyikoresha. Cya kabiri ushobora kujyaho iva n'umuntu ikagera n'aho imujyana ukurikije n'ubushobozi, ukurikije n'amafaranga bari kwishakaho ntabwo ari menshi ugereranyije n'uko izindi mashini zihagaze. Ifite igiciro kiri hasi bishoboka. Ariyo nageze kugereka bari kumbwira yuko ari hagaze miliyoni imwe, niyo nabashije kugereka kuko mu byo nashakaga niriya mashini yari irimo. Ngeze hano rero bambwiye kiriya giciro numva ndatangaye. Bakubwiye angahe? Bambwiye 350. Basanga nk'uduce turatwara inkoko. Aho turabona nk'iyi mashini urabona ifite ikiraro cyayo kandi inkoko ziba zifite sekiriti. Ni ukuvuga ngo imashini kuyikoresha ni byiza cyane rwose nta kibazo. Dr Sina Gerard umuyobozi mukuru wa Entreprise urwibutso kuri Nyirangarama aragaruka ku cyo bishimira ku ruhande rwabo ngo dore ko yari umusaruro w'ibikomoka ku masomo batangira muri College Fondation Sina Gerard. Nta murikagurisha riraba ngo dukerewe cyangwa turisibe tuba duhari. Ubu rero haba hari akandi gashya kandi kajyaniranye n'uyu mwaka kandi ari igisubizo ko nta gashya nyine ku zindi product cyangwa imikorere n'imyubakire y'imyaka yabanje. Aha ngaha urwego tugezemo kugira ngo mu mwaka ushize imyaka 2 aka ni mayoneze ikomoka ku magi, amagi y'inkoko zororerwa hano mu Rwanda. Ibyo byose nabikoze nshaka kongera imbaraga muri export, tuvuga ngo kohereza amagi ntibyoroshye ahantu hose wasanga amagi, nyamara mayoneze ntabwo ariko uyibona hose. Ubu rero agashya noneho ni uko twaje kumurika imashini ikorerwa kuri Nyirangarama irarira amagi
ni imashini zizaba ama mashini kuko tuzakomeza dukore nyinshi ari izacu muri entreprise ndetse n'abandi bafatanye ibikorwa baburuzi hirya no hino dushaka ko twabona igisubizo ku mishwi igenda iva mu mahanga noneho ahubwo none ikabarizwa tugasanga nitwe kuko ntabwo waba ufite ubona abana b'abahanga barimo barangiza mu mashuri bigisha ubworozi hano mu gihugu ngo tumva batekereza nkanjye muhanga biri mu buryo ngomba gufatanya nabo tukiyuba ibyo rero ni akandi gasa makadamiya natangiye guhinga makadamiya 2005 ariko uyu mwaka nibwo noneho n'exporte makadamiya zifunze neza ku buryo nyine iby'akoranabuhanga ariko buri international ushobora gukora exporte hirya no hino abahinzi ba makadamiya ukababera igisubizo kandi nihera kuko nanjye ndi umuhinzi igihe cyose byanze bikunze bagomba kuboneka agashya udushya n'utwinshi aha kandi Dr. Sina Gerard ashimangira ko muri entreprise urwibutso by'umwihariko muri Collège Fondation Sina Gerard hari umwarimu wahembwe igihembo cy'indashyikirwa giteye muri ubu buryo mu yindi myaka ashize twari dufite turiyo dutsinda ariko twaradodaga biganira iyo ngiyo kuri Nyirangara mu majyaruguru y'igihugu cyacu ariko twaje kubimurika kugira ngo twongere imbaraga cyane cyane dutanga akazi kuri benshi kuko muri Collège Fondation Sina Gerard ni ishami ry'ubudozi ririmo ntabwo rero abana barangiza najya mbona ngo barangije bahawe diplome ya mbere nanjye ndongera nkabahangira imirimo nkabere ku buryo ugomba kubaha akazi kandi nanone nabo bakajya kwihangira imirimo ariko bitewe n'ukuntu nanjye babona ngiye nashyira mu bikorwa ibijyaniranye no kwiyubaka niyo mpamvu nkiri kuri yatoriye kandi nkayubakira ku burezi buri muri Collège Fondation Sina Gerard mfite icyo nishimira umwaka mba mvuga udushya ni twishi none se aho umwarimu yahembwe gufata indege akajya muri Korea y'Epfo igihembo kuko ubumenyi ngiro uko twigisha kandi tukatushyira mu bikorwa kubera za toriye n'inganda dufite ubu byose ibyo byishimo si iby'abanyarwanda muri Collège Fondation Sina Gerard ni ibyishimo ntabwo umwana umwe yari yarateganyije nta nubwo muri purani yari azi neza ko azafata indege agahinguka muri Aziya ariko byarashobotse icyo cyongera icyizere cyo kuba uri umunyarwanda kandi uri mu Rwanda uvuga ngo imiyoborere myiza itugeza kuri byinshi nk'abanyarwanda BTN TV mwimurikagurisha mpuzamahanga ririmo kubera ku butaka bw'u Rwanda ku nshuro ya 2026 Ndindahiro Valens Papi aho kuri wa kane ubwo nyakubahwa Perezida Paul Kagame yafunguraga uruganda rugiye kujya rukorera sima mu Rwanda yashimiye uruhare rw'Ubushinwa mu guteza imbere umugabane wa Afrika ni mu gihe ambasaderi y'Ubushinwa mu Rwanda yavuze ko uru ruganda rugaragaza umusaruro w'ubufatanye by'ibihugu byombi ibarushimuhwe bihoye iki Kevin Christian Uru ruganda engineer prefabricated construction Rwanda Company Limited rukaba uruganda rw'ikigo West Holding Group cy'Abashinwa rwitezweho kuzajya rushyira ku isoko toni miliyoni ya sima izwi ku izina rya Chita Cement buri mwaka Perezida Kagame waruherekejwe n'abayobozi b'uru ruganda ambasaderi w'Ubushinwa mu Rwanda Wang Zuekun wahoze ari minisitiri w'intebe wa Ethiopia Hailemariam Desalegn ndetse n'abayobozi batandukanye muri guverinoma y'u Rwanda yabanje gutemberezwa asobanurirwa ibice bitandukanye bigize uru ruganda birimo laboratwari ahazajya hatunganyirizwa sima n'ibindi bikorwa remezo by'uru ruganda mu ijambo ry'umukuru w'igihugu yashimiye Ubushinwa uruhare bugira mu iterambere rya Afurika muri rusange I commend you for your commitment to infrastructure development in our continent Earlier I had the opportunity to tour the Anjia factory you have set the bar high in terms of quality and Mbashimira uruhare rwanyu mu guteza imbere umugabane wa Afrika nasuye uru ruganda rwose mwagaragaje kuba indashyikirwa mu bijyanye n'ibyo mukora uru ruganda ruzagira uruhare mu mpinduka u Rwanda rwatangiye turabibashimira kandi turabizeza ko igihugu cyacu kibashyigikiye mu banyenganda ibi biravuga ko hari ibintu byinshi bashobora gushoramo imari kandi bigahanga imirimo mu gihugu cyacu Ibibazo ntabwo bibura ariko bishobora kubonerwa ibisubizo binyuze mu bufatanye kugira ngo uru rwego rukore neza kurushaho ni ngombwa ko hakorwa ibikoresho bifite ubuziranenge kandi tukagenda tugana mu kugira imikorere iboneye kurushaho and shift to more sustainable manufacturing
practices. Umuyobozi w'ikigo West Holding Group ainacho nyiri engineer prefabricated construction Rwanda Company Limited Wang Fayin yashimiye leta y'u Rwanda binyuze mu nzego zirimo RDB zafashije iki kigo kubona ubufasha bwaba ubwo kubona ikibanza ndetse n'ibindi byatumye umushinga ugerwaho kubaka uru ruganda rwa sima mu Rwanda. Ambasaderi w'Ubushinwa mu Rwanda Wang Zuekun yavuze ko uru ruganda rugaragaza umusaruro w'ubufatanye bw'ibihugu byombi hagamijwe iterambere ry'abaturage babyo. Avuga ko sima nziza yujuje ibisabwa ari cyangombwa mu bwubatsi kandi ubwubatsi buteza imbere igihugu ndetse ku mubano w'u Rwanda n'Ubushinwa ari mwiza. Ati Ubushinwa buri kure y'u Rwanda ariko imitima yacu n'ubucuti bimaze imyaka 50 birashimishije. Perezida Kagame na Perezida Xi Jinping bakaba bafitanye umubano mwiza mu nyungu z'abaturage. Perezida Kagame yijeje ababashoramari ko leta izakomeza kubaba hafi kuko ifite inshingano zo gushyiraho politike, amabwiriza n'imikorere iboneye byorohereza abashoramari. Governments also have a responsibility to enact enabling investment policies. That's what we have been doing. Leta nayo ifite inshingano zo gushyiraho politike, amabwiriza n'imikorere iboneye kandi nibyo tumaze imyaka dukora. Turi muri uwo mujyo. Ibyo bikozwe tubasha gukuraho inzitizi zitandukanye byose bibaye biganisha ko tugira Afrika ikorana ishyize hamwe, ibihugu byose bikorana kandi buri wese akabigiramo inyungu. Afrika ifite isoko rimwe kandi ibihugu byose bikorana mu by'ubukungu. Impinduka zitwara igihe ariko iyo dushyize hamwe duhuje icyerekezo kimwe kugira ngo ibibazo biriho mu bikorwa remezo biveho bituma dutera imbere mu mikorere. The infrastructure gap and improve standards of living. Umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB Claire Kamanzi yashimiye ikigo West International Limited cyahise mu Rwanda nk'ahantu ho gushora imari. Akamanzi akaba yavuze ko mu myaka itanu ishize ishoramari ryavuye mu Bushinwa rikaba miliyari imwe y'amadolari ya Amerika kandi ryatumye abarenga 25,000 bahabwa akazi mu Rwanda. Ibarushimwe biwiki Kevin Christian, BTN TV mu karere ka Muhanga mu majyepfo y'u Rwanda. Yacu reka tukomereze mu karere ka Musanze ku baturage batuye mu kagari ka Rungu murenge wa Gataraga bavuga ko bahawe inkunga y'amafaranga nk'abatishoboye kugira ngo ayo mafaranga bafashe muri gahunda yo gukura abana babo mu mirire mibi. Ngo none kuri ubu barimo barayakwa ngo kandi mu by'ukuri nayo bafite. Gaston Nirembere. Na abaturage bavuga ko basanzwe babarizwa mu byiciro byo batishoboye ngo bakaba barabaruwe maze bagahabwa amafaranga nk'inkunga yo kwafasha kuvana abana bo mu mirire mibi. None ngo kuri ubu barimo gusabwa kuyishyura kandi naho bayakura, dore ko ngo basanzwe batunzwe no guca incuro. Banditse abantu bari mu cyiciro cya kabiri n'icya mbere mu rwego rwo kugira ngo bafashe abana bave mu mutuku. Leta ikabaha amafaranga, yamara kubaha amafaranga kugira ngo abana bataje mu mutuku, bakaba barakoze inama bavuga ngo abantu ntibagarure amafaranga. Nk'abaturage tukibaza umuntu bahaye amafaranga kandi nta bushobozi afite, akaba yarahahiyemo abana akabitaho ko yabatajya mu mutuku, azasubiza amafaranga yakuye kandi ari guca inshuro. Icyo kiraduhangayikishije cyane rwose kwa kuko yakura ntaho. Nanjye umudamu wanjye ari mu bayafashe. Baratangiye ntwite, ubundi nari ntwite, nari mfite inda y'amezi arindwi. Bati abagore batwite n'abafite abana barangije amezi 9 baze bajye kwiyandikisha kuri Busogo. Ubwo tujya kwiyandikisha, tumaze kwiyandikisha turategereza, hasize nk'ukwezi badutumaho ati mugende muje gufunguza konde muzijyane ku murenge, udutabo tujyana ku murenge. Tumaze kutujyana hasize nk'icyumweru ati muze muje gufata amafaranga kuri sako gasohotse. Turagenda tujya gufata amafaranga kuri sako, si habaye buno mu ruku kwa karindwi kuri kurangira. Ati numva bakoresheje inama, numva baravuze bati abafashe amafaranga bagafashe batagakwiriye, none ni ukugasubiza. Ubwo ndibaza nti si amafaranga nkatwe ko twagafashe nta kintu dufite ko twagahahiye abana, none amafaranga nagasubiza ngakuye ku kindi kuri Rwanda akorera amafaranga inoti y'igihumbi kanahahamo. Baraduhamagaye ngo ntitujyane abana ku bitaro ngo bagire babareba ukuntu bajya barabafasha barabaha za shisha kibondo n'amafaranga yabafasha. Bibaye ejo bundi baravuga ngo amafaranga y'abana ngo abantu bayafashe bazayasubiza.
none adukurikije ukuntu tutishaje twiruka mu kiraka cy'inoti y'igihumbi turukubana nta bashobozi twabona ko gusubiza amafaranga 190 twariye. Ibyifuzo by'aba baturage barasaba ko inzego zibishinzwe zakurikirana iki kibazo mu bushishozi kuko ngo ari umuzigo baremereye cyane kubera ko ntaho bakura ayo mafaranga. Ago twabona je ntago nabona tatakigira kamirwa mu n'iki noti y'igihumbi to nabona 190 asubiza cyane kumfunga. Icyifuzo cyacu nk'abaturage nuko leta y'ubwayo akarere kahaguruka kakaza kakareba buri muturage abo bantu bavuze ko bazagarura amafaranga ko baba hari ikintu bafite kugira ngo bahereho bavuga ngo bazagarura amafaranga. Twasaba abayobozi kugira ngo bazongere basubire inyuma bavangure barebe bafite imitungo barafite akazi ka leta barebe n'abatishoboye bakomeze bafashe abatishoboye. Icyo nasaba abayobozi ni budufashe bugumye muri abana bacu neza dore bari gukora neza batari mu mutuku bugumye duhutwa dufaranga. Umuzigo cyane ubu turi kuri duhangayitse mutuvugane rwose nk'ubuyobozi nta kintu tugira dore abana badasubira mu mitugu. Kuri iki kibazo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gataraga Mico Myiza Herimani yavuze ko mu gukora urutonde rw'abagombaga guhabwa ayo mafaranga habaye inkwa makosa amaze n'abishoboye bariyandikisha gusa ngo harimo gukorwa ubugenzuzi kugira ngo abayahawe batayakwiye babe bayagarura. Yabayeho yuko habaho kwibeshya hanyuma abantu nabo bishoboye bagashyirwa ku rutonde rw'abafashwa na leta ariko nyuma tuje kugenzura dusanga harimo nyine abo bishoboye. Biba ngombwa rero yuko abo bishoboye bakorwa kuri urwo rutonde. Icyakora abavuga ko batishoboye bo ntabwo nyine niba batishoboye se bayakura he kuko bayakoresheje. Ni ukuvuga ngo uvuga yuko ari kuyishyurwa niba atayafite biragaragara kandi bikorerwa mu nteko y'abaturage. Abaturage nibo bavuga bati uyu nguyu akwiye gukuma mu bafashwa na leta bahabwa ayo mafaranga. Uyu nguyu navemwo kuko arishoboye uyu nguyu yafashe amafaranga atanayakwiriye ahubwo nayasubize. Ibyo nabyo nibyo tugenda dushyira mu bikorwa buhoro buhoro. Aba baturage kandi baranavuga ko kuba iki kibazo kiriho ngo habaye amakosa mu nzego z'ibanze zitashishoje mu gukora urutonde rw'abagombaga guhabwa ayo mafaranga hagati aho bakaba bibaza impamvu bazira amakosa batagizemo uruhare. Kosa ni iryo mu nzego z'ibanze kuko ni ukuvuga ngo akarere ntabwo n'uwo murenge ntiwigeze uhagara nguje nkugere kuri tere ahubwo hari abayobozi bahaga amalisiti bamwe bita ba parasosho. Gaston Nirembere, BTN TV. Naho bamwe mu baturage bakomeje kwegukana televiziyo muri gahunda ya Gira TV iwawe barashimira ubuyobozi bwa AHOPA Business Network ngo yateguye iki gikorwa. Jeremy Iradukunda. Ni ku nshuro ya gatandatu AHOPA Business Network itanze televiziyo mu bwoko bwa Flat binyuze mu bijyanye na tombora aho ushora amafaranga 500 gusa ukaba watsindira televiziyo mu bwoko bwa Flat. Kuri ubu Harerimana Emmanuel ukomoka mu karere ka Muhanga niwe wabashije kuba yayitsindira. Avuga ikigiye kuba yamufasha mu buzima bwe bwa buri munsi ndetse n'uko yakiriye iby'iyi Flat yaje gutombora agahita yicyura iwabo mu karere ka Muhanga. Kugira ngo menye ko ino tombora iriho nari nkurikiye amakuru yaranze icyumweru kuri BTN TV mbonaho ikiganiro cy'uko umuntu yakina akaba yatombora televiziyo nanjye ndabigerageza nkina inshuro eshatu mu kindi cyumweru numva warampamagaye ko nabaye umunyamahirwe umwe mu batsindiye televiziyo mu cyumweru. Nshimishije cyane cyane ko nashishikariza n'abandi kubikina birimo amahirwe menshi cyane nta buryarya burimo. Nshishikariza abanzi bo mu karere ka Muhanga kubikina cyane ko ndetse n'abandi yaba urubyiruko yaba abakuze ko harimo promotion nziza cyane babikina bakabona iyo promotion. Mbo ikijyanye ngiye nkunda umupira cyane icyo yino televiziyo igiye kumfasha ngiye kujya mbasha kubona imipira yo hanze ikeye mbone amafilimi akeye kuko nari mfite televiziyo y'agacuma ariko urumva ko ngize amahirwe yo kubona iyi Flati abasha kujya nkurikirana imipira neza uko bikwiye. Icyo nabashishikariza cyangwa se nababwira bumve ko ibi bintu byo gukina nta buriganya burimo birimo amahirwe cyane ko nanjye nabikoze ndi umwe
mu bantu baturuka mu ntara nanjye nikinira ngira ngo ndebe koko ko ibyo bintu bibaho haba nyitsindiye nkinye gatatu konyine bose ne bakomeze bakine harimo amahirwe menshi nabo amahirwe yabasekera bagatsinda ku ruhande rwa Ivangabiwe ashinzwe ibikorwa muri AUPA Business Network agaruka kuri iki gikorwa muri rusange ndetse akanavuga ko ngo hari uburyo bazanye bwo kwishyura make make ku buryo ushobora gutunga televiziyo wawe utayishyuriye rimwe aho ukagenda uyishyura make make mu rwego rwo kwegereza abaturage televiziyo kugira ngo bajye bakurikirana amakuru ku gihe kugeza ubu tumaze gutanga televiziyo esheshatu ku bantu binyuze muri tombora ariko ni kimwe mu bikorwa bishamikiye muri gahunda twatangije yitwa Gira TV iwawe ifasha abantu gutunga televiziyo mu buryo bworoshye muri rusange ikigamijwe no gufasha abantu gutunga televiziyo mu buryo bworoshye kuko si buri umwe ufite muri aka kanya amafaranga yo gutangira gutunga televiziyo mu buryo bworoshye kandi yatangiye rimwe ubwo twashyizeho uburyo bubiri abantu bashaka gutunga televiziyo bishyuye make make akaba yatunga televiziyo yishyuye mu gihe cy'amezi atandatu ndetse none nabona uburyo bwo gutanga televiziyo muri tombora izo buri munsi buri cyumweru dutanga televiziyo ku banyamahirwe bazitsindiye n'abamara impungenge ariko impungenge ni hanini bazimaruzwa n'abamaze kuzitombora umunsi ku munsi uko dutanze televiziyo duhamagara itangazamakuru tukazitanga babireba ku buryo umuturanyi wawe si umuntu dukura ahandi na abanyarwanda bakurikirana televiziyo n'ibiganiro bitandukanye twabamarizamo ino gahunda bagatombora tombora n'amafaranga 500 ukayagwesha amahirwe yo gutunga televiziyo dukorera mu mujyi wa Kigali sibyo ko no mu ntara twenda kwagura ibikorwa byacu ariko murongo badushaka batugana aho dukorera mu mujyi wa Kigali uturutse muri rompuye ku bahazi umanuka ujya ku Muhima mu nyubako ya televiziyo BTN ikoreramo akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 40 56 95 akanyenyeri 500 urwego nibwo buryo bakoresha mu buryo bwo kuba waba umunyamahirwe bwo kuba watombora televiziyo mu bwoko bwa Flati binyuze muri gahunda ya AUPA Business Network ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mujyi wa Kigali Jeye umwana w'umukobwa witwa niyo mukiza Alice aratabaza nyuma yaho uyu mwana we amaze imyaka higera kuri 2 arwariye mu bitaro bya Bushenge mu karere ka Nyamasheke aho uyu Alice ahumekira mu mashini inandaro yabyo rero wakaba ruko yashwanyaguritse ibihaha ubwo yarwaraga icyorezo cya COVID-19 inshuro ebyiri Akimana Ernest Uyu mwana w'umukobwa ari mu kigero cy'imyaka 12 ntagashobora kuvuga igihe kirekire kuko yambaye imigozi imwongerera umwuka. Umubyeyi yavuga ko icyateye uburwayi ari uko yanduye icyorezo cya coronavirus bamuzanye kuri ibitaro bya Bushenye twamusanzemo bamwohereza kwivuriza mu mujyi wa Kigali. Aramuvuza amaze kumuvuza irongerera musubira yangirika ibihaha bikomeye ku buryo atahumeka atifashije imashini ngo ubuvugizi bwarakozwe abona imashini nayo nini cyane ku buryo atayitemberana ariko ngo bamubwiye ko agomba gutaha akajya kurwarira mu rugo. Ikibazo cye nuko amaze imyaka ibiri ku mwuka igihe kiragera avuga ati igihe kiragera baravuga abaganga uyu mwana ntabwo yaguma mu bitaro ni ugushaka ukuntu tumukorera ubuvugizi bwo kugira ngo azabone umwuka wo gutahana noneho ngiye kuba babanje kumbaza ati se wabona ubushobozi rero bati ngiye nta bushobozi nabona umuntu wo mu cya mbere se yabona ubushobozi baravuga ati tuzakora ubuvugizi no kuba ari ikintu badufasha cyo kumenya umwuka wo gutahana umwuka bamaze igihe bakora ubuvugizi umunsi itariki y'ejo niho nabonye uwo mwuka bawutwereka muri sale baravuga ngo bazawuduha dutahe uburwayi bwa Lisa yafashwe bisanzwe noneho muzana kwa muganga mbona ari ibintu bisanzwe wajya ngo n'umusonga yarwaye yitsa nabi cyane yitsa nabi tugeze hano bamutumye basanga ni covid hashize imyaka 2 bamutumye basanze ari covid batwohereza Nyarugenge tugeze Nyarugenge baramuvura arakira bamuhereza CHK bamaze kumuhereza CHK tubayo bigeze nkaza mbona nta kintu kiturengera nta kintu mufitiye mbona ari ibintu bikomeye cyane ndavuga ati nuko dusubiza mu Bushenge ni ari umwuka no mu Bushenge urahamba
baratugarura kuva icyo gihe twagera hano ntabwo ndegera nsubiza amaso inyuma ngo ngere mu rugo mbe najya kureba abasigaye bimeze gutya ntavuga ngo ndabanazubira inyuma ngo njye kureba n'uwo mwana nasize inyuma nyine ukuntu tubayeho iyo tubonye abagira neza baratugemurira naho njyewe mu rugo nta muntu waba ukigera nta muntu ngeraho nkundwa n'abagira neza n'ibitaro umugabo wanjye ntawe ngira bakubwiye ko arisa arwaye Kristo bambwiye nyine ko arwaye covid ko ari ibihaha byanditse kubera covid cyakora nubwo yahawe iyi mashini ntafite yo kuyicyura kuko inzu ye yaguye kandi kugira ngo iyi mashini ikore bisaba ko icomeka ku muriro w'amashanyarazi kubwiye ngo ntiyabona ubushobozi bwo kubaka ndetse no kuba yawikururira akaba atabaza abagira neza ko bamufasha akabona hacyura umwana bibaye byiza agahabwa n'ubushobozi bwo kuba yagura imashini nto ku buryo umwana yiheka akajya ku ishuri uyu mwana w'umukobwa Alice yafashwe n'uburwayi yiga mu mwaka wa kabiri imashini bambwiye ko igomba umuriro kandi bakambwira ko baba bisaba isuku ariko njye mu kuyimpa naranishimye ndananezerwa numva ko gutaha ari sawa ariko nza kugira ikibazo ikibazo nagize nta nzu najyana mu iyo mashini nta muriro sinabona ubushobozi bugura umuriro bwahagurutse iyo mashini numva nacyo ari ikibazo gikomeye icyifuzo numva afite ni uko banshakira inzu bakamfasha no ku kibazo cy'umuriro n'ukuntu nza uwo mwana azaba njye nta bushobozi nabona bwamutunga kandi ubwanyu ntakintu nta muriro ntabwo iyi mashini yakora kuri iki kibazo ubuyobozi bw'akarere ka Nyamasheke buvuga ko bugiye kumushakira aho kuba ndetse n'umuriro ku buryo bitarenze amezi abiri azaba yabonye ahabwa uyu ni Mwayezu Joseph Desire umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu ibyo rero byo kuba adafite aho gutura hari amashanyarazi ibyo nibyo turimo turabikoraho twavuganye n'umurenge kugira ngo ajye muri gahunda y'abantu tugomba kubakira byihuse agira inzu imeze neza kuko iyindi batubwiye ko yasenyutse muri iyi minsi hano ziri ku bitaro ariko akarere karakomeza gafatikanya n'umurenge kugira ngo yubakirwe abona ahantu ashobora kuba yatura afite isuku no kugira ngo n'amashini mwabonye yera zakomeze imbere neza kandi bafashe ubuyobozi buvuga ko buzakomeza gukubitiza ibipfunsi Alice agafashwa cyakora ngo n'amaboko y'abagira neza arakenewe Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Nyamasheke dukomereze amakuru yacu kuri imwe mu rubyiruko rwo mu murenge wa Rukoma mu karere ka Nyagatare ruvuga ko uburyo bakoresha bahamagara abaguzi ari bimwe mu byabafashije kwiteza imbere Janvier Kamanzi Aba ni bamwe mu rubyiruko rw'abasiri mu murenge wa Rukomo mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda ugeze mu isoko rya Rukomo inguni yose wabuhagazemo ntiwabura kumva amajwi y'abasore yashyizwe juru baririmba indirimbo zishishikariza abakiriye kugana ubucuruzi bwabo ndetse no kubagurira ubegere bavuga ko uyu ari umuvuno wabo utuma bagurirwa icyo bidufasha iyo turirimba gutya bakurikira ibyo turi gukora tunabyina tunaririmba bakibaza yuko imyo twazikuye ndetse n'iyi myenda ikagura iyo turi guhamagara gutya ubona amafaranga duhenda abazwa noneho bigatuma tuza mu isoko kandi tukabona ya mafaranga kandi nyiri gucuruza akabona amafaranga menshi ubungubu uri mu cyaro uri mu mujyi atitaye mu byo atitaye ku byo gukora usanga kenshi na kenshi yagiye mu ibyo binyobwa ariko nkanjye mba naje muri ako kazi nimba ari ibyo bibiri nimba ari ibyo bitatu nkabibona bigatuma ntajya muri ubu za nzoga iyo turirimba izi ndirimbo aba ari ukugira ngo abakiriya baze bakaduha amafaranga tukayababikira natwe bakatubikira imyenda ukabaho gatoya azajya kwihatamo uwo kabaho kanini azagakuriramo usanga karacitse ubwo ni ubuhumekero ibizinga ni amabara
Arinyoni iyo mwana yambaye nabi kumurenge bafunga mama we bakamujyana mu kagoro bakabaje aiwe bakamune no kamune kurakaye bakamuteri inkunga yagasabune. Bakomeza bavuga ko byabafashije kujya mu matsinda, none kuri ubu hari byinshi bamaze no kwigezaho. Mu murenge wa Rukomo ku murongo wa telefone Ntirenganya Pore, umunyamabanga nshingwabikorwa avuga ko bashimira urubyiruko muri rusange rutera intambwe rugakura amaboko mu mufuka rugakora, kandi ko n'abadafite ubushobozi bishyira hamwe bakegera ubuyobozi bagaterwa inkunga. Cya mbere hari nk'urubyiruko dufite ubu ngubu rugera mu bantu 28 urubyiruko rwagiye rufatirwa mu biyobyabwenge kaza tugera naho baba bakwigishirizwa cyangwa bagororerwa iwawa n'ahandi. Abangaba bishyize hamwe bagera muri 28 borora ingurube, borora ndetse bakora n'indi mirimo cyane cyane yo kwiteza imbere. Uburyo bakorewe ubuvugizi ubu ngubu polisi uyu mwaka yabateye inkunga ya 5 million. Ubu barimo korora ingurube ku buryo bwiza, baratangiye umushinga ugeze kure banabakurikira ndetse dufatanyije na polisi. Akaba ari nk'ikintu cyiza nibura kigaragaza ko urubyiruko rugenda ruva mu biyobyabwenge rushaka kwiteza imbere. Hari n'indi mishinga y'urubyiruko igiye ihari. Urugero twabaha, hari koperative bitaberwa y'urubyiruko ikorera mu kagari ka Rurenge, abana bize imirimo ivuga yo kudoda, bishyize hamwe hanyuma tuza kubatera inkunga mu buryo bwa VUP. Hari amafaranga burya tugira bita financial service akomoka kuri VUP, umuntu agakora umushinga, iyo ari abantu bishyize hamwe tukabatera inkunga bazagenda bishyura buke buke, uzanye bagenda bishyura ifite inyungu yabyo ku ijana ukayishyura nibura mu myaka ibiri. Umuyobozi w'umurenge wa Rukomo avuga ko mu mirimo yose yahanzwe igamije guteza imbere urubyiruko yafashije abangana na 515 babarirwa mu rubyiruko, aba bacuruza mu buryo budasanzwe nabo n'ibishyira hamwe bazafashwa ndetse no kubona igishuro bakikorera. Janvier Kamanzi, PTN TV, Akarere ka Nyagatare, Umurasirazuba bw'u Rwanda. Ho mu karere ka Nyamagabe abaturage baravuga ko imwe mu mihanda yagiye ipfa ibahuza n'utundi duce birimo byishe ubuhahirane. Jeremy Iradukunda. Ni mu mihanda igiye itandukanye iherereye mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Gasaka, yose yagiye yangirika aho abaturage bavuga ko imodoka zajyaga zibazanira ibiribwa hano mu isantere ngo ngubu zitakihaza kubera imihanda yangiritse. Vanga ukajya kuitaba ukagira ku cyapa, ikibazo gifite ni ugucukuka kubwo n'imodoka yaheramo igakora impanuka. Nayikihanyuka ingaruka dufite ni nyinshi kubera ko nta muhanda dufite ugera mu isantere, tubona ibintu biduhenze kubera ko nta muhanda dufite, nta moto zihanyura kubera umuhanda mubi, nta modoka zihanyura kubera umuhanda mubi, natwe ubwacu kugenda biratubangamira. Ihanyuraga imodoka zizanwa mu giturage zizanye nk'ibikoresha abantu bubaka, zizajya mu mabuye, zizana n'imicanga. Ikibazo cy'uwo muhanda ni ukwitaba, iyo imvura yaguye harasibamo, ariko kugira ngo imodoka zahace ntago ihanyura, nta modoka ihanyura, natwe ni ukugenda turi gitamo. Bakomeza bifuza ko akarere ka Nyamagabe kabafasha kakaba kabakorera iyi mihanda ngo byibura nta na VUP igiza ngo ibe yabafasha, ngo kandi mu yindi mirenge ho ngihakorera. Dukorera neza rwose, Kagame Paul akaduteza imbere nk'abantu bose. Ikintu twifuza
nuko mwe twakwiteza imbere mukaduteza imbere natwe mukadukora umuhanda. Ku ruhande rwa Habimana Tade ni umuyobozi wungirije mu karere ka Nyamagabe yatangarije BTN TV ko iby'iki kibazo ngo kitari ahangaha mu murenge wa Gasaka gusa ngo ku bufatanye n'abandi bafatanyabikorwa bari kugenda bagenzura imihanda yagiye yangirika bakaba bayisana. Ntabwo wenda ikibazo cy'imihanda tugifite mu murenge wa Gasaka gusa, ni ikibazo dufite mu karere hose, ahubwo turimo turarebera no mu yindi mirenge nabo tubafashe abatabona uko bagenderanirana n'uyu murenge w'umujyi. Abaturage bakomeza bavuga ko ngo nta na moto ipfa kugera muri iyi santere ngo bitewe n'imiterere y'iyi mihanda, bityo ngo no kujya guhaha bavuye muri iyi santere yabo bajya gushaka ahandi bakura ibyo kurya ngo nabyo bikomeje kugenda bibagora. Ngendi Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Nyamagabe ho mu majyepfo y'u Rwanda. Makuru yacu akatakomereza mu karere ka Gasabo mu murenge wa Remera, aho umubyeyi w'imyaka 32 y'amavuko yanyweye inzoga yitwa Coffee Gin ngo ahita ahasiga ubuzima. Remy Ngabonziza. Ngo coffee na niwe ni miliyumu na nikosoro yabivanze murakeka ibyo byabimuhitanye, ariko dutegereje igisubizo cyo kwa muganga tumenye niba ari ukuri. Ni mu gitondo cyo kuri uyu wa kane nibwo mu karere ka Gasabo mu murenge wa Remera mu kagari ka Nyabisindu umugore w'imyaka 32 y'amavuko witwaga Uwimana Chantal yaje kwitaba Imana nk'uko bisobanurwa na bamwe mu bavandimwe be. Nitwa Rene, ntuye muri kano kagari ka Nyabisindu. Muri iki gitondo ukuntu byagenze, yumvishije umuvandimwe wacu witwa Mpawenimana Chantal ngo arapfuye, afata ararwaye tuzi icyamuhitanye, ariko polisi iramujyanye igiye kumupimisha irebe ikintu cyaba cyamwishe. Nta gahinda n'akababano, ariko nta kintu umuntu yarenza ko ariko Imana yabipanze, yari agishyushye. Ntabwo nyine iyo umuntu apfuye aba agishyushye, ariko ntabwo ageze azuka. Nyine bamukozeho bakavuga ati ntabwo arashiramo umwuka, hashize umwanya muremure atarakonja ataragagara. Urwaye afite ni ubumuga abana nabwo, none yari arwaye amara. Bavuze ko umuntu yari atashye ari muzima ugacyabona yapfuye. Bakomeza basobanura ko uru rupfu rw'uyu muvandimwe wabo rubashegeshe, gusa bakavuga ko icyaba cyamuhitanye ari inzoga ngo yagiye avangavanga zizwi nk'ibyuma bikaza kurangira zimuhitanye. Aho tubikeka kuko yanywaga inzoga, turakeka ko ari inzoga bagiye kumupima tumenye ko ari inzoga zaba zamwishe. Yanywaga inzoga nibyo twari tuzi gusa. Rero yiri hano yinywera inzoga yasinze, ibyo byananungu ahubwo kuba yapfuye tu. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru, umurambo wa nyakwigendera wari umaze kubatwarwa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda kugira ngo ujye gukorerwa isuzumwa hamenyekane icyaba cyamuhitanye, ndetse nyakwigendera akaba asize abana bagera kuri batatu. Imana imuhe iruhuko ridashira. Remy Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Remera. Abaturage batuye mu murenge wa Cyanzarwe wa karere ka Rubavu baravuga ko bahangayikishijwe ngo n'ikibazo cy'inzoga yitwa Mudu bikomeje guteza umutekano muke muri uwo murenge. Jacques Tuyishime. Inzoga ngo ni mudu ukuntu duteye ikibazo, abagabo bari kuyinywa ugasanga yabasazije. N'abaturage bo mu mudugudu wabisize akagari ka Busigari umurenge wa Cyanzarwe w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikijwe n'ubusinzi bukabije buri guterwa n'inzoga yitwa mudu ngo iri guturuka muri Burasiri mu murenge wa Nyamyumba bayitirira ibiryo by'amatungu ngo yagera muri uyu murenge igateza umutekano muke. Inzoga ngo ni mudu ukuntu duteye ikibazo, abagabo bari kuyinywa ugasanga yabasazije. Iyo nzoga yitwa mudu ngewe sindayinywaho, ariko mfite umugabo yinywaga. Iyo nzoga yajambije abantu, nda mundu gisinzira mu buriri ni ukuraza umundu hanze. Ubu sinatunga ingoko, sinatunga isuka mu nzu, ndati mu kino tunga mu nzu hejuru y'inzoga. Iyi nzoga ahantu ituruka ku ruganda rwa Brasserie.
kuko baza bavuga yuko ari ibintu bazanira ingurube bakabizana ngo baje kubigaburira amatungo ingurube n'inka aho babimenye ugasanga abaturage nabo bari kugenda bari kujya kubigurayo barangiza bakaza bakabipimira mu bipipa igipipa kikagura amafaranga 200 ukinyweye ugasanga mbe ukagira hari ngo nurumugi yanyweye kandi ari iyo nzoga bamwe mu banywa inzoga bavuga ko ngo banze gukura ingurube bakanyusigaye ibyo kuri bamwe bafata nko gusangira naso ingurube zijyagajya bididi noneho yanze kirongoye niyo dupfa kugotonera wenda yebute n'inzara bakomeza bavuga ko ngo nta mugore ugishyira uturaso ku mubiri bitewe n'iyi nzoga abagore ndiwareba rwose mana bona turi kurwana intambara y'iyo nzoga rwose bari kuyinywa ugasanga mana yanjye ukagira ngo n'abasazi burundu mbega yagera mu nzu aho kugira ngo aguhereze umutekano twa tujya twawe wihahiye witekeye ugasanga aratumenye ahubwo imigeri nzicyo gihe niba wayinyoye urarara mu iyo nzu harya mutubona guca ku manywa ariko nijoro ikabijoro wariraye ukabara hanze ukanuye amaso uri umugore ubwo BTA TV yinjiraga muri tumwe mu tubari ducurizwamo inzoga yatangajwe namwe mu basaza bari bakinja muri utu tubari ko impamvu banywa inzoga ngo ariko yica inzoka bakumva baguwe neza mu mubiri twe twifitemo aka ngaka gashariye uzi ko abasaza dukunda kandi gashariye bitewe n'uko tugeze za bukuru kuko kicaga inzoka mu nda inzoka yaba izamutse ukumva inzoka iracurama ariko sinanywa amazi gatatu ngo mbeho nanone uyu mukecuru avuga ko ngo yakuba amenyo n'umugabo we nyuma yaho yaramaze gusinda iyi nzoga umugabo yaje yasinze izo nzoga ze aje asinze rero arambamagara ngo ninza mbwire njye ngira ngo wenda yashaka gukiza agafaranga ko yenda kumva aba mbaye umutwe n'amakofi amenyo gahurudukamo nda mutekano twe dufite ahubwo umunyamuri mbaye umwana apfuye hejuru izo nzoga none se aramutse aje yasinze nyine utiteguye ubwo uri kubona n'umuhoro gutajemo ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Nzawimana Evariste umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Cyanzarwe yasezeranyije abaturage ko mu cyumweru kimwe iyi inzoga izaba itakigaragara muri uyu murenge uretse kuba inzoga yitwa mudu iyo nahawe irindi zina ryitwa uwaje neza sawerima ngo bitewe n'uko umugore umaze kuyisomaho ngo atangira gucurikiranya ingutiya ngo ari nako ari kwitiritira abasore agamije ko bamurongora Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu bamwe mu baturage batuye mu mudugudu wa Rurenge mu murenge wa Gatore mu karere ka Kirehe bakomeje gusaba ubuvugizi bwo kuba babona umuriro nabo ngo bakava mu icuraburindi Fulgence Mubashankwaye imyaka isaga itatu irashize bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Cyunuzu umurenge wa Gatore ho mu karere ka Kirehe bijejwe n'ubuyobozi bw'akarere guhabwa umuriro w'amashanyarazi nyamara kugeza ubu baracyacana buje nk'uko babyivugira bagasaba ko bakorerwa ubuvugizi kuko iki kibazo cy'uko atagira umuriro w'amashanyarazi kibabangamiye mu iterambere ryabo iyo uwo mudugudu dutuyemo nta muriro ufite hanyuma umuriro waduciyeho mbese muri makeya twasabaga mutuvuganire umuriro tugereho nk'abaturage nyine abayobozi baravuga ngo akarere karacyabikurikirana umuriro bazavuga n'imbogamizi ntizabura kuyibona mugenzi wacanye wo udacanye ntabwo byabura kubenda ikibazo ari nabwo bwa bujura mugani ari aho buhera bumwe umuntu ntabwo azaca iwawe ntahataka ntaza kukwiba uzasohoka na telefone ko azaba yakubonye ariko ntiwabasha kumubona ariko ufite uwo muriro wabasha kugera kumubona inzego z'ubuyobozi mu by'ukuri kuri iki kintu kijyanye turabasaba ko wenda badufasha kugira ngo tubone umuriro tubone amashanyarazi nta muriro koko uhari hari uduce tudafite umuriro ni mu gihe umunyamabanga nshingwikorwa w'umurenge wa Gatore Hakizamunga Delita agaruka kuri iki kibazo ku murongo wa telefone yavuze ko gahunda yo kwegereza abaturage umuriro irimbanyije asaba abaturage kwihangana ngo kuko hari gahunda yo kubaha mu gihe cya vuba niho tugifite akabazo umuriro nawo urahari mu tugari dutandatu tugize umurenge wa Gatore ariko imidugudu y'akagari bita Curazo imidugudu itatu turayifite itarageramo umuriro aho ngaho n'indi midugudu mike yo mu tugari twa Nyamiryango Cyunuzi hari imidugudu ubona ko umuriro utaragera mu mazone ingo nyinshi bagifiteho ikibazo ariko ku cyizere cy'uko ibyo bikorwa remezo bikomeza kugenda bikwirakwizwa n'abo baturage tugenda tubereka uko bigenda bibagezwaho
dutegereje twihanganye ko nabo imidugudu umuriro uzabagera. Ikibazo cy'abaturage bataregerezwa amashanyarazi kikaba kigaragara hirya no hino mu karere ka Kirehe, ngo gusa iki kibazo kikaba kizakemurwa muri gahunda ya leta y'imyaka 7 NST1, nubwo hasigaye igihe gito ngo imyaka 7 irangire, igikomeje gutera impungenge abaturage batarabona ibyo basezeranyijwe. Frigence Mubasha Nkwaya, BTN TV, mu karere ka Kirehe ho mu ntara y'Iburasirazuba. Kuru ya BTN TV nshimira cyane Ive Iradukunda uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma, naho njyewe ndi Marie Paul Niyonkuru, mugire ibihe byiza.